Yes, nkuko mubimenyereye inshuti zanjye kubagezaho amakuru y'akazi akaba kari hirya no hino hose hatandukanye, kubagezaho akazi kose kose kaba kabonetse kubagezaho nta kibazo dufite. Kubabwira akazi kari muri IPRC Tumba aho bakeneye umwigisha, umwarimu wa kaminuza ariko wungirije uwo bita assistant director. Rero akenewe muri iki azajya akora muri electrical engineering, urumva ni ibijyanye n'amashanyarazi. Twihuse tudatinze, reka tubabwire icyo ako kazi, job description, ako kazi kameze gute. Azajya akora to assist in development of new curriculum and engaging research, urumva azajya afasha mu gukora mu bijyanye n'imfashanyigisho ndetse no gukora ubushakashatsi. Ikindi to engage in continuous professional development, ikindi to scholarly engage in activities in knowledge involving the development of teaching and learning materials and the publication of textbooks, ikindi to undertake such and reasonable duties or working arrangement as may be required to meet the needs of the polytechnic, ikindi to deliver teaching for students learning and undertaking learning duties and activities as may be allocated by the head of department. Kihuse rero tujye kubabwira icyo uyu muntu agomba kuba afite. Icyo agomba kuba afite, agomba kuba afite masters muri electrical engineering, birumvikana. Agomba kuba afite bachelor's degree cyangwa se, birumvikana, agomba kuba afite master's degree cyangwa se afite bachelor's degree muri electrical engineering with at least second upper class upper division and 1 year of experience in teaching. Urumva kuba afite nibura cya cyiciro cyo hejuru, kuba yaratsinze cyane birenze, ubundi nanone akaba afite nibura umwaka umwe mu bijyanye no kwigisha. Rero ako kazi niko nababwiraga, ni ukuba umwarimu wungirije muri kaminuza ya IPRC Tumba, hanyuma ukabona rero ni ukujya ku rubuga rwa Mifotra, hariho urahita ukabona, hanyuma birumvikana ugomba kuba warashyizemo CV yawe n'indangamuntu nta bindi, ubundi akazi ukakapurayinga kandi ukabona. Ni Power TV Rwanda, subscribe, ukomeze tubagezeho amakuru nk'aya ngaya. Tujye kure.